Yesu ashimwe kuba mu rusengero ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amena. Abazakurikira ijambo kuri Kwizera Yesu TV. Nawe ndabasuhuje mwese, mwese nawe ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahimigisha. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ni ijambo ryafashije cyane ndisoma mu kanya. Ni ijambo rivuga ukuntu Imana yimenyekanishije, kuko Imana abantu bagenda bayimenya mu buryo butandukanye, cyangwa se mu bipande bitandukanye, cyangwa se mu buryo butandukanye ku bijyanye n'uko iteye. Umuntu wigeze kuvuga ngo inzovu ntushobora kuyibona uko yakabaye mu gihe uyegereye, ariko ugenda ubona agapande cyangwa se igipande cyakwegereye ubasha kubona gusa, kuko iba ari nini cyane. Ushobora kubona mu rubavu rwayo, undi akabona yenda mu maso hayo, undi akabona inyuma hayo, bitewe n'aho uhagaze, kubera ko inzovu ni nini cyane. Imana nayo, Imana ntabwo ari inzovu, ariko ndashaka kuvuga ko Imana ni nini cyane ku buryo kuyimenya uko yakabaye bigoye. Ariko Imana igenda ihishura ubwayo bitewe n'abagiye kumva icyo ishaka kuvuga, ikabahishura uko icyo ishaka ko bayimenyaho. Uyu munsi ngiye kuvuga ku kuntu Dawidi Dawidi yagarutse nanone ukuntu Dawidi yahishuriwe Imana yacu igihe kimwe, noneho abyandika muri Zaburi ye, cyangwa se muri Zaburi yari afite nyinshi, Zaburi nyinshi, ariko tugiye gusoma hamwe muho yabashije kuvuga uko abona Imana, cyangwa se uko Imana yamwihishuriye. Abantu benshi bazi Imana mu buryo buteye ubwoba, nabyo nibyo. Abantu benshi bazi Imana nk'Imana igira umujinya, nabyo nibyo. Abantu benshi bazi Imana nk'Imana ifuha, nabyo nibyo. Abantu benshi bazi Imana nk'Imana ihana, nabyo nibyo. Abantu benshi bazi Imana nk'inyembabazi, nabyo nibyo. Tugiye kureba uko Dawidi yabihishuriwe umunsi umwe Imana ubwayo imubwiye uko iteye. Reka nsabe mama pasiteri aze asome aho twateguye aho Imana yaduhishuriye uyu munsi. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma muri Zaburi ijana na gatatu, turahera ku murongo wa munani tugeze ku murongo wa cumi n'ine. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Uwiteka ni umunyebambe, ni umunyembabazi, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Ntakomeza kurwana iteka, ntagumana umujinya iminsi yose. Ntiyatugirira ibihwanye n'ibyaha byacu, ntiyatwitura ibihwanye no gukiranirwa kwacu. Nk'uko ijuru ryitaruye isi, niko imbabazi agirira abamwubaha zingana. Nk'uko aho izuba rirasira hitaruye aho rirengera, uko niko yajyanye kure yacu ibicumuro byacu. Nk'uko se w'abana abagirira ibambe, niko Uwiteka arigirira abamwubaha, kuko azi imiremerwe yacu, yibuka ko turi umukungugu. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Urakoze cyane, usomye neza ijambo ry'Imana. Uwiteka ni umunyebambe, ni umunyembabazi, atinda kurakara kandi afite kugira neza kwinshi. Atinda kurakara kandi akagira kugira neza kwinshi. Kubera iki? Uwiteka ajya yihugenza
uburakari bwe akabutinza akabutinza ubuti gushaka kumenya ikibanza cyo kuvuga muri ijambo hari igihe ubiteka abafite uburakari koko ndetse bwinshi kuko dukoze icyaha buryo birakaza uwiteka ariko noneho uwiteka akabutinza cyangwa se agatinza kuwushyira mu bikorwa kuko kuwushyira mu bikorwa bivuga guhana Imana igatinza uburakari bwayo yenda bwinshi impamvu tuyibonye hano mu by'ukuri impamvu Imana igutinza ibitegereje kureba ko umuntu wagomba kurakarirwa n'Uwiteka yakwisubiraho akihana niyo mpamvu tudahitanwa n'umujinya w'Imana hato na hato hari igihe Imana igenda itinza uburakari bwayo kugira ngo itegereze umuntu Imana igasa nk'iyihugenza igasa nk'irebye hirya gatoya igasa mbese nk'irangaje gatoya itankurize kugira ngo irebe ko wa muntu wagombaga gukubitwa wagombaga guhanwa wagombaga no gupfa yakwihana noneho wagira amahirwe Imana ikagaruka yenda wanihariye bikabira tungaje Uwiteka Imana yacu ijya yitinza kurakara cyangwa se guhana umuntu hari igihe yakurika ubwo buryo tuba twarashize ikiwugenza nuko wajya kubona ihindukiye mbese nk'igihe akakwashije igasanga ahubwo uri ku mavi uri gusaba imbabazi ko wari wakosheje ukabukize gutyo Imana yacu ni nziza Yesu ashimwe ngo ntakomeza kurwana iteka ntagumana umujinya iminsi yose kurwana iteka umuntu kugira mbese gukomeza kugira umujinya kurwana Imana yacu mbese muze kurwana Imana yacu igirwana ngo ntakomeza kurwana iteka kandi ntagumana umujinya iminsi yose Uwiteka agerwana natwe agerwana natwe kuko burya yuko nibihanga ibirwanya uwiteka burimo kurwana nawe ntagerwana iteka ariko Imana idufashe agerekeraho kurwana natwe twarekeraho kurwana yes bigende neza bitungane tugiye mu buryo Nayerekeraho kurwana nako twagiye mu buryo kandi ngo ntego bana umujinya iteka umujinya w'Imana Imana yo gumanya iteka twashira kuko dukosa hato na hato ndaza kubabwira ijambo numvise ryafashije cyane muri ibi byose turi kuvuga yatumye n'uwashaka kuvuga kuri aya magambo tubaza kubona impamvu ibi byose bimeze gutya kuko nabibonye ntabwo mugumana umujinya iteka uyu mwanya ashobora kuba arakaye cyane ariko ntabwo ubona umujinya iteka ukabona hari igihe yacururutse hari abagiye bavuga ngo ariko gisi ntabwo mvuga kuri pozisiyo yanjye ababa ku covid ngo 19 ngo iki cyorezo mbese covid 19 ngo yatewe n'uko ngo abantu bakoze ibyaha cyane none nk'imana ngo yohereza igihano ku isi ntabwo pozisiyo yanjye ivuga ko ariyo ngiyo ariko iramutse ibaye iyo umuntu yavuga ko icyorezo kigiye kugenda kigabanuka umujinya wayo ntabwo yagumanye iteka hari agahenge abantu dufite hari agahenge dufite nubwo atari pozisiyo yanjye iramutse ibaye iyo n'ubundi byaba bisobanuye yuko Imana idakomeza kugira umujinya cyangwa se tutagumana umujinya iminsi yose ngo ntiyatugiriye ibihwanye n'ibyaha byacu ntiyatwituye ibihwanye no gukiranirwa kwacu nubwo ngo ibyaha byacu ni byinshi cyane ku buryo iyo duhanwa Imana ishingiye ku byaha byacu ku mubare wabyo no kugukomera kwabyo n'ubunini bwabyo twasanga itaratugiriye ibihwanye n'ibyo byaha
mwene magambo nuko mbese ubwo nta munya mwinshi twibonyeho dukurikije ibyaha twakoreye Imana ntiyatwituye ibihwanye no gukiranirwa kwacu twagombaga ubundi guhanwa bikomeye cyane Imana iza kutwitura ibihwanye no gukiranirwa kwacu ariko siko byagenze ubwo tukubaka ku isura y'Imana uko yaduhishuriye uyu munsi ntabwo Imana yatwituye ibihwanye no gukiranirwa kwacu ngo nkuko aho izuba ryasira hitaruye aho rirengera uko niko yajyanye kure yacu ibicumuro byacu ubwo ni burasirazuba n'iburengerazuba aho izuba ryarasiye naharengeye mu by'ukuri hari intera nini cyane ubwo ni ukuvuga ngo ibyaha byacu ngo yabyigije kure cyane ku buryo mbese ku buryo ntawe tuzahurira nabyo abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza abamwizeye ibyaha byacu byagiye ahantu hameze gutyo ntawe duhuriye nabyo kuko Imana yabijyanye kure cyane aho hantu hombi Imana igiranije n'abantu hadashobora kwegerana n'abantu hadashobora ntawahuriye n'ahantu mbese ni ukuvuga ngo harimo intera yerekana ko ari ibintu bidashoboka ko byahura mu yandi magambo ibyaha byacu cyangwa se ibyaha by'abizeye umwami Yesu byagiye kure cyane ni nk'aho Imana yakuvuze ngo nta n'ibikiriho ahubwo kuko intera ingana gutyo yerekana ko bidashoboka ko wanabibona byagiye ahantu utabasha kubibona nk'uko ijuru ryitaruye isi niko imbabazi igirira abamwubaha zingana nk'uko izuba rirasira hitaruye aho rirengera uko niko yajyanye kure yacu ibicumuro byacu ibyaha byacu byagiye kure cyane yacu ntabwo duhuriye nabyo kubera Yesu Kristo kubera umurimo yakoze nk'uko se w'abana abagirira ibambe niko Uwiteka rigirira abamwubaha iyo ni isura y'Imana none Imana imbeshuriye isura y'umubyeyi nize kwagira igihe kimwe aho nkomoka cyangwa se aho navukiye mu gace k'aho navukiye nkiri umwana nkiri umunyeshuri mu mashuri mato najyaga nyura ku isoko kuko inzira ijya iwacu iva ku ishuri bashobora kuba banyura ku isoko noneho isoko ryabaga ku wa gatatu buri cyumweru isoko ryabaga ku wa gatatu byakundaga kubaho ubu ntabwo bikibaho simbiherutse nduba bitakibaho ariko noneho wajya kubona ukabona mu isoko abantu babaga ni benshi cyane ukabona bose bazamuye inkoni wirazuka nazamuye rero nkabona inkoni gusa kuruta kubona abantu kubona inkoni mbese zizamuye gutya noneho nabajije abantu ese birani ibiki nkibona ubwa mbere barambwiye bati buriya ati ni igisambo ati buriya babonye igisambo ni igisambo kibye bagiye kugikubita noneho bati abantu buzuye isoko barakubita igisambo umuntu umwe w'igisambo barakubita he ni nuko ariko ahaga abandi n'abapolisi nyine ubwo ibyose bari hafi aho ngaho abapolisi ba komini ubwo noneho mu by'ukuri ntabwo bamwicaga icyo gisambo nticyapfaga ariko izo nkoni bazamuraga nizo nshaka kuvuga zabaga ari inkoni zidafite imbabazi kuvuga ngo uwo ari hafi y'icyo gisambo yazi yuko inkoni bashobora kuba yagikubise inkoni aho ashatse hose kuko uzamura inkoni gutyo nk'uko kuvuga ngo bari bemerewe gukubita igisambo igisambo nyine kibye kigiye gukubitwa inkoni yaba ntoya yaba nini gukubita igisambo nta mbabazi ni ugukubita nyine gukubita nk'uko bakubita inzoka iyo ufite inkoni ukubita inzoka imbaraga ufite zose ntuva uzikoresha uravuga uti ni inyungusha nayo ishobora kubona iki
gukubita igisambo cyo gihe byo bimeze nko kubita inzoka bagakubita yenda abapolisi bakavuga bati nyamuneka murekeraho tugiye kumufunga tugiye gukurikirana ibye gukubita igisambo icyo gihe bakoreshaga inkoni uko yabigana kose yavuna igufa ry'umugongo yavuna yakubita hano mu ivi igufa ryo mu ivi rikavamo yakubita mu mutwe hakasama icyo gihe niba amategeko yabagaho simbizi uwe nta wihanira mu by'ukuri ubundi igisambo iyo cyafashwe bagishyira ubuyobozi bagakurikiza ibyacyo bakagifunga bakagihana ariko icyo gihe si n'ukuntu amategeko yakoraga icyo gihe ariko ndiba ko igisambo cyafatwaga icyo gihe cyabaga gihuye n'akaga cyavunika umugongo cyavunika amaguru yombi cyacika urutugu byatewe n'aho bakubise kuko nta mbabazi inkoni rero nk'izo z'igisambo z'icyo gihe zitandukanye n'umunyafu umubyeyi akubita umwana we kuko umwana abana bajya bakoze kandi umwana akosheje bibaza umubyeyi ariko umubyeyi aba ashaka guhana umwana ku buryo amubabaza ko ntamuvune igufa akenshi nta nubwo akoresha inkoni nk'izo z'igisambo akenshi umubyeyi aca akanyafu akaga cyatura umwana nyine akamukubita bikamubabaza ariko abazi neza ko nta cyo ari bumwangizeho nta rugingo rw'umwana ruza kwangirika ni ukumubabaza gusa kugira ngo ye kuzongera gukora igikosa aha ngaha bari kuvuga ko ngo imana imaze nko nka se w'umwana kunagire ibambe umwana we nubwo imana iduhana nk'umubyeyi ntabwo ivune gufa ahubwo irakubabaza ariko ku buryo nyuma yaho uza gusanga nta gufa ryavunitse nta bakajorite baboneka iyo imana yakubise nta bacika amaboko iyo imana yakubise gusa barababara nyine kuko imana iduhana nk'umubyeyi uburanga amaze gutese aya magambo mu by'ukuri imana yaguhaye wumva ishaka kugera ku ki reka rero mbabwire icyo nubise imana yashaka kumbwira muri aya magambo aya magambo yose dusomye nayandikije ku murongo wa 14 havuga ngo kuko izi imiremerwe yacu ngo yibuka ko turi umukungugu kuko ihajemo kuko ni nk'igisubizo burya kiba kije gikurikiye ibibazo byatanzwe cyangwa se ikibazo cyatanzwe ibi byose twasomye reka nishaka dusome vuba vuba ngo uwiteka n'umunyembabazi n'umunyembabazi atinda kurakara afite kugira neza kwinshi ntakomeza kurwana iteka ntagumana umujinya iminsi yose ntiyatugiriye ibihwanye n'ibyaha byacu ntiyatwituye ibihwanye no gukiranirwa kwacu nk'uko ijuru ryitabiye isi niko imbabazi agirira abamwubaha zingana nk'uko aho izuba rirasira hitabiye aho rirengera uko niko yajyanye kure yacu ibicumuro byacu nk'uko se w'abana abagirira ibambe niko uwiteka rigirira abamwubaha kuko azi imiremerwe yacu yibuka ko turi umukungugu imiremerwe imana gukiza imiremerwe yacu nuko niyo yaturemye hanyuma iyo dukosheje imana yibuka yuko twavuye mu ki ni ka kode yafashe imana yibuka ko turi umukungugu imana izi imiremerwe yacu yibuka ko turi umukungugu aya magambo yasoma nibutsaho yesu ariko umusaraba yavuze ijambo babaze gushyira yesu ku musaraba bamumanitse bamutobaguye ibiganza bageze gute bamuteye icumu mu rubavu mbese amaraso yo kuvirirana ibintu bikomeye abasobanura bibiliya bakomatateri bavuga yuko imana data yitegereje ukuntu yesu ameze ku musaraba aho yari amanitse bamubambye data wa twese ngo yumvise yamanukaga agatsimba
cyase agakuraho agahanagura abantu bose bari aho ngaho igorogota ko hafi y'umusaraba ababambye Yesu abagize n'uruhare rwose bose bakagwa aho ngaho none Yesu ngo abonye datoke si ibintu ari kwitegura ko yakora muri icyo gihe Yesu ngo aravuga ngo data ngo wabare kuko batazi icyo bakora data wabare kuko batazi icyo bakora nakavuze ati ni nk'ibigibi kuko ngo ubitekazi imirimirwe yacu ngo yibuka ko turi umukungu niho Yesu yakabwiye data akavuga ati nese imirimirwe yawe tuyizi ibuka ko abantu ari iki ari umukungu gusa data wabone kuko batazi icyo bakora iyo bakimenya ntabwo baba bakora nk'ibingibi ariko imirimirwe yabo turayizi niko twabaremye nyine ni ba bandi nyine ntawe baguhishe nabo nyine nuko bameze bareke aya magambo nayasomye usanga Imana bigituzi ngo kuko azi imirimirwe yacu yibuka ko turi umukungu Imana ikwitegereje uhita yibuka ukuntu yaturemye n'amatsinda twaremyemo ikibuka yuko turi umukungugu aho twavuye Imana irahazi ntabwo biduha uburenganzira bwo gukora ibyaha ariko Imana izi nature ya Imana izi ukuntu duteye hari ibyo Imana irengagiza ariko Imana yibuza guhana vuba vuba kuko iravuga iti aho gutekereza umuntu wica umuremyi we kwica uwakuremye kwica Imana yarumiwe ahubwo yitureba yarumiwe uwakuremye uramwishe akuzi ko ntabwo tugira ngo kwica Yesu kwica uwagushyizeho waguhaye ubuzima wanakuvanaho ahubwo aho kanya aramutse abishatse ariko abantu ko duteye nuko duteye nyine ariko nyine ngo Imana izi imirimirwe yacu kandi yibuka ko turi umukungugu gusa hari igihe Imana inkomereza ikavuga ati niba abandi ntaho baduhishe nyine uyu munsi tubonye isura y'Imana Imana igira uburakari bwinshi ariko ibutinza ibibaye ngombwa kugira ngo iduhe amahirwe yo kwihana kandi tubonye yuko Imana yacu ari Imana izi uko twaremwe izi imirimirwe yacu kandi Imana yacu ni Imana yibuka ko turi umukungu gusa abantu tugatwishuka tukibwira ko turi ibitangaza ariko imbere y'Imana ntabwo turi ibitangaza ahubwo Imana izi matsinda twaremwemo izi uko twaremwe izi uko twaje n'ibyo twivuga gutamo no kwisuzugura kwacu byose Imana ibikora analyse Fendefe ikavuga ati niba abandi nyine ariko mureke twitoze kubaha Imana nubwo turi umukungu gusa ariko twitoze kubaha Imana nubwo Imana yibuka imirimirwe yacu ntabwo Imana yaturemye nabi ntabwo Imana ari umuswa ku buryo yaremye umuntu wayisuzugura ntabwo uko twaremwe biduha amahirwe yo gusuzugura Imana nta nubwo tubyemerewe ntabwo kuba twaremwe nubwo turi umukungu ntabwo ibyo bitwemerera kuba twasuzugura Imana kuko muri twebwe harabubaha Imana imirimirwe yacu uko imeze iha buri wese amahirwe yo kuba yakubaha Imana kuba turi umukungugu ntacyo bitwaye biduha amahirwe yo kuba twakubaha Imana turamaze tubishatse kuko n'ubundi muri iyi si hari abantu bubashya Imana hari abantu bubaha Imana hari abantu bazakomeza kubaha Imana nubwo matsinda ni zimwe twaremwe mu buryo bumwe twavuye mu mukungugu twese ariko harimo abubaha Imana n'abatubaha Imana twe kwitwaza imirimirwe yacu kandi kwitwaza ko turi umukungugu ahubwo twubaha Imana kuko uko Imana yaturemye dufite ubushobozi bwo kuba twakubaha Imana wowe nanjye dushobora kubaha Imana nubwo twaremwe muri ubu buryo Imana yivugiye hariya aya mahirwe yo kubaha Imana ni ayacu twese uyu mwanya iri jambo ritumotive buri wese yumve yagira ishyaka ryo kubaha Imana kuko uko Imana yaturemye ntabwo yaturemye nabi ntabwo yaturemye yibeshye twaremwe neza uko twaremwe biduha ubushobozi bwo kuba twakubaha Imana mureke twubaha Imana uwakoshejwe yihane hanyuma abubaha Imana mukomeze mwubaha Imana twaremye neza dusenga Imana mwami Yesu turagushimye kubw'ijambo ryawe
werekanye uko Imana iteye ko nubwo igira umujinya n'uburakari bwinshi ijya yitinza kujya guhumana amahirwe yo kwihana kandi duhishuriye yuko utuze kuva hasi kugera hejuru kuko ni wowe waturemye n'ubundi ndasubira kugira ngo abantu bumve ijambo ry'Imana muri aka kanya bose bafata umwanzuro wo kubaha Imana no kwihana igihe bakosheje yamajya mu izina rya Yesu Amen.